tikitoza niki bari cyane akigenda ariko ndi kureba iyi Nigeria nkibariza aho tuzaye zabazamo bari Hassan Yusuf bace arimo n'undi kirana nawe n'ubushaka amasura mashya hanyuma reka duhite tujya ku ikipe y'igihugu amavubi ku ikipe y'igihugu amavubi rimirategura imikino ibiri Libya na Nigeria Nigeria ngo yahamagaye ibikura mwota Nigeria yuko njya mu mavubi Nigeria yahamagaye ibikura mwota bavugaga kuri azamu ariko turabi ngwikitwa meza oya Nigeria nonoyo yarebye bya muri bya Joriji Joriji wajyaga azanamo bumu abakinnyi bo muri hefu aravuga ati iki ni ikisambo gero n'umudage n'umuzungu ndahamagara babicoboye ndahamagara bo ziburaye Joriji umenye warjyaga na ruswa yabashakira amakipe hanze ahamagara abakinnyi b'imyaka Nigeria igiye yaza oya abantu duterere ubanze duterere utubwire kuko ni ikipe n'abanyarwanda bategereje muri stade amahoro ibyo byakaka ni nabyo bizaza kuri stade amahoro bari abanshuti na ba Joriji bazaba batera mu izamu rishobora kuzarindwa n'uwitwa Stanley Nwabari mwarakibonye gihagarara mu izamu rya Super Eagles mu gikombe cya Afrika kimira imipira mu gitondo na nimugoroba Nwabari iki ngiki nibikinanira cyangwa se kigize ikibazo bashobora gutikuramo icyo kibahamagaye cyitwa Maduka Okoyi iki ngiki kirindira Udinese mu Butaliyani baravuga bati uyu wa gatatu we ni nk'abantu ntuza ni nk'abamuhaye nayo bazi yitwa Amos Obasuki akina muri Bendo Insurance yo muri wabo hango muri ibyo ngibyo wogeye ntiyanahagarara n'uwo ngo waraho ngaho na Dorufe baravuga bati muri defense ikitwa cya William Truste Ekong iki ngiki cyagiye muri Arabia Saudite mwarakibonye gitera n'amapenalty niwe kapiteni wabo keretse uyu mutoza na muhindo mu Metis baravuga bati reka twinage no muri Fenerbahce ya Jose Mourinho duhamagaremo ikitwa Bright Osei Samuel iki ngiki nacyo kiba kiraho ngaho baravuga bati ibi ntabwo bigomba kugarukiraho cyakoze baravuga bati reka tujye no muri Afurika Orlando Pirates irakomeye bahamagara uwitwa ngo Oluse Enda uyu nguyu nawe akira muri Orlando Pirates baravuga bati ntabwo byagarukiraho reka tujye no muri Portugal duhamagara ikitwa Bruno Enyemichi gikina muri Boavista muri champion ya Portugal baravuga bati ntabwo tujye no mu Bwongereza dushake abandi bakinnyi b'abadefanseri mu bati mu cyiciro cya kabiri bahamagara uwitwa Oluwasemi Eje Aje akira muri bamwita semi ajaye bamwita semi ibidapo orwaichi ajaye yakinye no muri furamu baravuga ati muri iyo furamu reka twigabeyo twabonyeho igikinyi cyiza cyane gikina ku mpande cyitwa Kevin Basse ubundi ewan cyari no kubwa George cyari gihari baravuga bati ntabwo bigarukiraho no muri Nottingham Forest reka tujyeho duhamagare Ola Aina ukuriye muri Academy ya Chelsea baravuga ati rero reka tujye hagati ariko niho ariko aba playmaker kumenya barabuze mubona ebyo nabuzemo umu playmaker ubwo uravuga ati Nigeria yatunze ba Bimikeri aba bandi ni basamabwa ni muri Fridindidi nanjye kuvuga ngo ndatayi uyu nguyu akina muri Leicester City ariko nawe imvune zagiye zimwokama cyane baravuga bati reka duhamagare n'uwitwa Rafael Onyedika uyu nguyu akina muri Club Brugge bahamagara ariko n'uruswa rwitwa Ali Hassan Yusuf bahamagara ariko n'icyitwa Fasio cyo muri Lazio Bashir Fasio cyo muri Lazio cyagira akamaro bahamagara icyitwa Frank Onyeka cyo muri Brentford iki kirakaze tansiyo iki ni ikimasa ndakurahiye ubwo bamuhire Kevin biteguye hagati mu kibuga bahamagarana cya Alex Iwobi uyu nguyu baramuzi nta utamuzi bageze imbere rero dore ibimasa urabwira mutsinzi Ange na Manzitsi yeri na Bamborenga na Bamangwende uti muvita akazi bazajya bumva imirindi y'ibi bigabo bo biruka ntibyande rero bahamagara Samuel Chukwueze wo muri Mirasi uyu baramuzi karirukanka ngo ni Nigeria ni Messi bahamagara Victor Osimhen uyu nguyu we cya sinzi ko bizagenda ni ikimenya bose kerekiye na Choa Lisa abaturage bose bazabahuri baje kumureba i Kigali kerekiye na Choa Lisa ayo marasa tega zivamo baravuga bati reka tujye muri mu ikipe iherutse gutwara igikombe mu gihugu cy'Ubudage
bati yari agakinyi keza cyane kakiri gato kitwa Victor Boniface. Ntabwo ari agakinyi, ni igikinyi, ni igikura nkota, ni igikinyi. Cyaje kuba defanseri gifite imbaraga. Ariko akiri muto. Ku myaka ariko nyine ni igikinyi. Ariko gifite imbaraga. Imyaka cyarayibye nka yawa wandi twabonye azi Kigali. Bagira n'akandi gakinyi kabiri gitako, nako ni umukinyi ubiri gitako ku ruhande wafite n'imyaka yigiye ariko ni mwiza cyane, witwa Moses Simon. Ni Moses Simon nawe n'umuhanga. Nawe ni kimenya bose. Bati hari umukinyi watsinze bitatu byose muri Europa League. Muri Europa League final. Witwa Ademola Lookman. Ademola Lookman wanyuze mu makipe nka za Fulham na za Leicester. Eh cyane. Hari igikinyi rero cyari cyaravunitse gikina muri Nottingham Forest mutabonye mu gikombe cya Afrika ariko kigabo kirekire cyane. Kirekire cyane kibo cyarazunze za Chelsea na za Arsenal. Taiwo Awoniyi. Ururugabo murarunyura he mwuka byarama. Barufatisha iki? Barufatisha burende. Sha. Eh. Uru niyo waruhirika hari gero utahirikika. Imwe metero imwe na 192. Hari n'igikinyirika kitaje. Kiba kidahirikika na kuko. Ugakora ugadadabirana. Urabugira ba defenseri b'amavubi ti murarye muri menge. Murarye muri menge pe. Ikipe yawe yazo. Ibigabo nange amavubi ndayakunda ariko narebe natekereza ibi bigabo. Mu mahoro kuri stade ndende ariko wakwegera kuri Kigali pere ntabwo yemewe kuri imikino kuri kare yashyira ku mahoro oya nanubwo ntabwo yemewe aremewe oya stade ya Kigali oya kwisho kuri nuzo barimo kuri qualification y'amanu zabo ntabwo yemewe uvanga buriya ntabwo ntabwo yemewe azura ajya guhisha ko ari ibyo mavubi yazanye ubwoba oya nayo tapiya barayihagaritse umara bungo tumutegere kuri tapiya nayo tapiya barayihagaritse huye buriya bagomba kubanza kuvuga uriya tapiya kujya kuyemewe ku mahoro ndareba Ademola Lookman afashe umupira naba we ukareba wowe rero ndasi Moses Simon yirukanka cyane amavubi rero ukareba Osimhen ari kumwe na Mutsenzanja za Moboha cyangwa ba Victor Boniface keretse iki gitoza n'iki bari cyane nta kigenda ariko ndi kureba iyi Nigeria nkibariza aho tuzabazamo bari Hassan Yusuf harya cyabaza pura amavubi ame you spirit irameza gutya doro yaba ntakitwaye hanyuma ukaza wenda Nigeria nayo ukavuga uti nyitsinde kwitsinda tutayiza witwa Trezor Mbuyu ubwo twagiye mu makipe turaje yana ari mu makipe agiye kuza amavubi Nigeria match arimo bashobora kuza ikina abandi bashya ahubwo turamaze kuba negosia bya bindi rero nidasa temera mutakazaje ntambwiye ngo nibishoboka ngo fifa oya ari bafite aho bahuriye n'u Rwanda nkakura kwa George bahuriye n'u Rwanda umuntu witwa Trezor Mbuyu Trezor Ruwa Trezor Mbutu Trezor Mbuyu Trezor Trezor Mbuyu zamatsinda n'ibitego cyane ndambona namubonye Trezor Mbuyu mukongo mbona bavuga ngo Congolese footballer kina nk'umwataka muri Charlotte Independence ndoneze nuza bandika oya kwizera ntabwo bandikaga ko ari umunyekongomani bije murebe mbere batarashira u Rwanda kwizera we nibuza ko kantu nyine nundi se ko afite aho uri u Rwanda mbuyo Trezor ku babyeyi bari mu munyarwanda ubu umuntu n'umuhihikana no kwavuga ko yagiye muri Congo ku myaka 13 nk'impunzi yagiye muri America n'impunzi abagenda bose banye muri nge bagenda bata mbuyo moved to the United States from Democratic Republic of Congo kwizera oya wewe noneho nakubunyamurenge ntabwo aha mbuyu Trezor buriya abanyamurenge bakunze kugira n'amazina ajya kugira naho uriye n'ikinyarwanda none se uravuga ko Nigeria mutoza n'ubundi aracyasaba bya bindi byo kongera mu intwaro none George yaje ryari Charlotte Independent yakinira nk'umwataka n'ubwenge rwose akina winga zombi mu mikino 78 amaze kwikina amaze kwitsindira ibitego 20 iyo mu cya kangahe se iki ni cya kabiri cyo muri Amerika nyine kiri abantu za USL Championship bo yego na George yaraduhiriye ariko nanone ibi kuba ari ukuremekanya bashatse bariya babakina i Burayi cyabiri umuntu byaharandi oya n'ikindi ariko ngo barimo kuyifuza nacyo kikinyagana ariko cyubiye birakomeye byo simbizi cyitwa ndese ariko se ibya Elija byarananiranye ibyo by'abanyagana nibyo biri bukunde nese icyo kinyagana nacyo gifite aho gihuriye n'u Rwanda nanjye niyo byanyobeye cyitwa Kwasi Sibo Sibo Kwasi Sibo
kikaseri kikina muri Espagne umupira wa mugani wagarutsemo banyirawo kirawo izinurebe erijase ari erijase ko yicaye ari muri police arimo ararya aya mapolisi mwamwe mone umutoza ngo yaramushakaga cyane ndiye mwingingi sisi bondana nambobonye ah yesa yakinanye na witwa kina muri Espagne eh yakinanye na mushuti wanje Salmoni Sarki kina muri Real Oviedo bwa bukipe bwo kicuru cyakabiri Oviedo kakomeye yakinye no muri Watford eh na muri Betis B eh gati jewe mfitaho muri mu Rwanda ati sibo nago muryumva 98 gwe yavutse nka sibo jewe buriya namba wabonyita kari kafite nje numba namba shama votre namba teatre ndayumva njoro numba gikigabo ngo kitwa gasebu nunguri kimaze kubona amafaranga kiti nitwa Seba Seba eh eh nago siko basebesiani batangiye bitwa basebasiani bagahita bimabita Seba eh eh urabiye nyibuka witwa nkura nkwese ariko mushuti wanjye nibana namubuze none nkura nkwese ubwo rero nibyo by'amavubi mutangazaji yako naga kurugashya wongeye muvuga uti kuri match ya Nigeria ushobora kubona amasura mashya ukira muri axe kapiteni w'ikipe ya Georgia kinamo urumva bakinana ariko w'umunyarwanda tubanye Georgia ubwo tugiye guhita tubatanu hose none se abo koko aba barakina nuko ubundi bakabaye bashaka nyine ntoranwa zingira kamaro bakareba cyane cyane ako rya twavugaga cyamateta tarakinira mu Faransa kavuze tuzanye ikintu kizwe cyane wakibona cyaje gikina mu mirase kitwa nde kiki defenseur tidi ku mpande cyakaruru karuru yesa bite mama we munyarwanda aha harja nge sinjya mbyinjira Pierre Karuru Pierre Karuru Pierre Karuru koko ndumva bishoka ariko numu n'ubukongomani munyarwanda mama we munyarwanda nzajya nakira uwo batuzaniye wewe ubonye cyangwa umugisha niba afite ubushobozi yesa ubwo rero nibyo ngibyo tujye mu makrebe cyanze kunze niba iyi politique mwemeje nubundi turatanda gushakira abakinyi babahashye tukabegeka ubunyarwanda cyangwa se tukabaye oya no kugira ngo rero ni dasi no kugira ngo nyine birumvikana ko umupira wacu ni ugiye kwerekeza mu myaka inyota dufite niyo kujya mu gikombe cy'Afrika si kisi cyane tukibonye twakijyamo ariko mu rwego rwo kubaka ikipe y'igihugu ishobora kujya mu gikombe cy'Afrika muri kano karere izaba 2027 kuko ingi ya 2025 ishobora kugorana nukubanza gushaka abakinyi beza bazaguheka kujya izabera mu karere nawe uzaba wawe witabira no guhaha rero no kujya mu isoko tugahaha ibishyimbo byiza tugahaha imbuga nziza bizadutunga mu myaka ibiri iri imbere ese nka 2030 uzabuhari uzabona amavubi asa n'ahari make n'umupira mushya w'u Rwanda cyangwa muri 2030 nzabona amavugurura abantu basubira mu byo bavuyemo Yes ngango kureka dukatire rero mu makreb ubwo nibyo ikipe y'uga mahirwe masa muri iyo mikino ibiri tuzakomeza kugira twigaruka n'abandi bakinyi uko bagenda bazi ubwo abantu bategereje abo ba Georgia kubabona kabisa bategereje ba Jihadi kene ba mutsinzi anje kabisa n'abandi ba Jihadi bona mutsinzi anje ndumva bafite umukino wa mutsinzi anje cyanze kunza rwa conference muri conference bomba huko bakane bombi ayo bashobora kuzahagera kuwa kata kutugatanda bashobora kuzahurira yo nabo eh ko ni bazahurira n'abandi hari nabyo byashuka siko bafite match koko ari byo byuvuga zabarya wakane wakane zira iraza kubiri wabo hari yari sita nyine yari bitandatu hari icucumye bitaratu eh iraza kubiri mu gihugu cyayakiriye umuntu yonikoze nibyo nibyo na Jihad nawe nuko nawe nuko awe nuko ikipe yo ya Crevi Basket isa izaba yatsinzwe bibiri za biri muri Espagne ahubwo araba ari muri Espagne Real Betis azayide ba mugari bazarya byinshi ubwo ariko ikiza nuko baza bafite imikino bakinye byibuze amavubi muri iminsi usigabona ko bakinye kuko urajya mu izamu ugasanga ntwari Fiacre nubwo wenda bari bari muri pre-season ariko muri Galaxy hari igihe yakinaga oya ntabwo ari igihe ahubwo yari umuzamu ubanzamo anje mutsinzi na Manzi Thierry barakina mangwende niwe muri iyi minsi kuko nabonye mu mukino bakinye imasoro atarakinye ariko ubwo nyine turamufite ubwo wajya imbere barubanguka ndumva bakina na ba Georgia tujya tubabona
naba bacu basanzwe bakina rero nabakongeraho nabanshuti badakina nabagitego.